Kiyovu Sporo bakozine ko batuzana iri amyenda yayo ko nabonye yambaye nk'imaragira. Kiyovu Sporo babonye imyambarire. Myenda mishya. Bashireho rwose. Ari myenda nabonye bakimenye abakinyi bose Kiyovu ifite. Iri amyenda ni yazamu. Kiyovu gende urakina. Iri ni yazamu. Siyazamu ni yazamu. Bona bonye ari nk'imaraje. Janvier cyereho rwose iyo myambaro ya Kiyovu n'abakinyi bayambaye. Abonye wadanga n'abanyeshuri bo muri maternelles bakoze inteko rusange ntago nayikunze urumva ari inama y'inteko rusange cyangwa se Manchester United kanabonye imeze nk'ibitenge na Simba sinabonye bayifite eh iriya irimo tunu si uvuga za madoado eh oya eh irimo birimo ibintu by'ibiro iriya madoado wa mugani wawe nk'iyantuza nk'ya Simba iriya ya Simba iri ko ni nziza ya Simba ni nziza na Manchester ni nziza rika nubwo badakunda kuyikoresha urumva Muna ratubwiye ngo mu gihugu cya Kenya ego abanyakenya ntago bigora cyane bitandukanye nda n'abakongomani ashobora gusanga afite screen rutinzu abanyakenya mu muco wabo burya ngo n'ikintu n'imyambarire n'inkweto yaratanze urugero ati n'inkweto ntago muzahura yambaye inkweto iteye ubwo yambaye inkweto buzima busanzwe abanyakenya niko bameze ngo boroshye ubuzima ubwo ni kuri ya screen ya dinga twavuga tuti ni gato oya ntago twiye duke ntago twigeze kuvuga ko afite ubwo bushobozi cyangwa adafite amikoro atari umukire ariko twavuga ko yareberaga mu kantu n'ama business ari nyine ka kandi ureba nyina masumeze ukuntu kwa gurutya nyina aha Kiyovu Sport rero ngo yabaye ngo Kiyovu Sport Limited yabaye company ntabwo ikira association bayigeze company bivuze ngo abanyamigabane abamambure ba equipe ya Kiyovu Sport cyangwa se abanyamuryango ba Kiyovu Sport bafite 50% y'imigabane indi 50% yahariwe abashoramari batandukanye hanyuma byabereye muri assemble umunsi wejo abanyamuryango bari bitabiriye bari 75 umwe niwe wabyanze ko yava muri association ikajya yava muri RGB ikajya muri RDB urabizi ko niyo udaharana inyungu buri muri RGB iyo harana inyungu ujya muri RDB hanyuma umwe niwe wabyanze batanu barifata abandi batora ko yaba yajya yaba nka company ikagurisha imigabane so 50 rero bayihariye abakunzi abanya 50 abanyamigabane abanyamigabane bazaba nibiza bikipe ikomeye ariko none indi 50 umuntu wese anta nshaka kuza ngaguramo imigabane kazunga ashaka kuza akagomoramo imigabane n'udatandukanye nibyo nabaje mu gitondo nanjye nibajije nabonye ari abantu babikeresa babisuzugura bavuga bati ibyo bintu nuko batabizi babisuzugura n'wese kuba era association ubundi bimari iki kazu hari icyo byari bimariye iraho ikambakamba ngaho ni hemba ni gite ikambakambaga n'ubwo ariko none se ubusimbi ikomeye ko hindure turebe ko ari kivamo ni kitavamo bajye mu bindi ntacyo bitwaye oya niza abanyamigabane bafite amafaranga kuko kiza cy'abanyamigabane ntabwo bagenda kurusa ku rw'abafana itandukaniro babarabantu turashaka kubaka ikipe ese urumva umuntu yashora amafaranga agahomba ntibishoboka turubaka ikipe ishaka ibikombe iyo kiza cyabyo ariko iyisanzwe iraho ntihemba ntiki ibi by'urusaku rero abanyamigabane bavuga ngo turashaka Foste ariko impamvu abaturage bashidikanya kuri icyo kintu nuko wenda nta n'umuntu uragikora ngo tukibone ikipe byabyari umusaruro ikindi nanone uyu mupira wacu uracuruza uravuga ngo urinjira ngo ikipe ngo yigize y'abanyamigabane uracyamurikira imyambaro ku kibuga cy'imyitozo uracyazana abakinnyi amazina adakanganya ataremereye nabivuze ubushize abantu yumva icyo kimigabane ari ikintu cyo mucyuka ahubwo nyine icyo nacyo ese ubundi iyo migabane cyo nende abayigura bafite ubushobozi cyo ndakemera ese koko bikizeho niba uzana hari ingingo nabyo tubivuge niba uzana umutoza hari ingingo kandi abatoza bakomeye bari kintu ahubwo gikomeye kazu niba ugura abakinnyi ureka tube ducumbitse uze tunayigarukeho yashimangiye ko baguze umukinnyi wa miliyoni 90 bimwe navugaga abantu bati na yanjye ni byiza ko ikipe zigira abaterankunga abaterankunga oya nabaki abafatanyabikorwa abanyamigabane bafite imigabane shareholders kubera ko nta muntu ushobora amafaranga yazahomba ntabwo bishoboka nuko ngo yubake ikipe ikomeye izatwara ibikombe akagaruza yashoye mu buryo bumwe cyangwa ubundi ko byamera kose mu gihe ikipe ikomeye ntabwo ushobora guhomba ikibazo rero ni kimwe ese abo bashora abo banyamigabane dufata urugero rw'uyobora Kiyovu Juvenal afite ubwo bushobozi bwubaka Kiyovu Sport ikomeye anta ahubwo agenda ari kubyemera kuko turavuga ngo Kiyovu nawe Modawugi yavuga ati nguze iyi niyi semera ku migabane agaha urugero abandi imigabane ifitemo
afitemo ingano Juvenal ashaka kuba afitemo nka 33 n'umwe yayiguze itarabayo kandi uvuga ko ari bwibaye ko numva umuntu yambwiye ko ashaka kuba afite imigabane abantu mutubwire bari bari muri assemble ejo niba nta migabane umugabo afite wese n'utekereza n'ufite ubwenge n'utekereza ntabwo aguri imigabane iyo namase yabaye ryari ahubwo uvuga ngo bari muri gahunda nyine yo gushaka uburyo abimburira abandi ariko iyo bitegura ibyo abona nka GSM barashaka guri imigabane muri Yanga birabaho baratanga amafaranga yabo ariko niyo tageti mode y'u 2017 aje yaraje atanga amafaranga agura ba Erasto Nyoni yaguze bane muri azamu yubaka Simbi Komeye itwara igikombe cya shampiyona itwara ibikombe bine bikurikiranye ubejo bunini niyo yasheke twavugaga itagaragaza banki yatanze miliyoni 20 yo kugura imigabane 49%. Ariko yari amanje yubaka Simbi Komeye GSM cyo barwana nacyo barubaka Yanga Ikomeye igihe cyo kugura imigabane n'ikigera n'ubundi kipi zabikomeye ko babanje kwishoramo menshi akabazo twagize rero ni kamwe uyu munsi kiyo vino kugura birukanwe yabasezerewe ni nyinze ga office twa Kigali takeneye urumva munyibutse ko nuri bumbwira ngo uragura abakinnyi b'abanyamahanga kandi abanyarwanda ntabwo ufite n'ese wabanje ukagura abanyarwanda bakomeye aye Kigali agura sefu arakomeye sibyo abakinnyi b'abanyarwanda aye Kigali ifite barakomeye aperi nibyo ukinisha abanyarwanda gusa ariko ifite abakomeye none se wakiyo vuza komera ku banyamahanga Vincent Amureko yagiye muri Mukura Kayumba Sater yagiye muri Mukura no umudefenseri ukomeye akaba ari muri Kiyovu kurusha kumubwira yuko ngo ufite mbogo wari tubanza turebe Kiyovu basugira ubareka bakagenda basugira ubareka bakagenda ngo yazanye ngo abakinnyi bateye ubwoba ngo bavuye muri Afurika y'Iburengerazuba nta tutazi munya Cote d'Ivoire bamwita Kone Tote Kone Vuvu Pizzeri ejo yashimangiye ko ngo ari umukinnyi uhenze muri shampiyona amuguze ibihumbi 90 by'amadolari angahe inkuru nayivugiye angahe ngiye mvuga 70 abantu bati anta interviral Juvenal yavuze ati nitwe abantu twaguze umukinnyi uhenze muri shampiyona y'umwaka bati ninde Vuvu Pizzeri Penoki Fosti muri ari nyamara na Haji Manara police havuze inkuru ngiye kuzaba Haji Manara cyo cyangwa amakipe we ndavuga inkuru ya yivuze we Haji Manara amakipe we yatanze interview niba ibyo hantu bwo ararengana we yatanze interview Juvenal yatanze ijwi rya rirahari rwose rirahari yakoranye interview na Sidik ayikorana na Patrick yabanje se urumva Fosti ngiye navuze macya uwo muri za Patrick navuze 70 mukanya mbonya mbwira ibyanye urumva ngiye navuze 70 hari ibintu nirinda ne nyawe yivuje 70 Biye bintu byo kwikina ntago byemera. Eh. Ari bintu by'ubwisi. Amahirwe ngira. Penoki ni bari Penoki ni bari Penoki. Uyu munsi umunyarwanda wa miliyoni 20 ntiwamushobora. Uragura umunyamahanga wa 90. Kuko aba sefu ni ba miliyoni 20. Ko tutumvishe Kiyovu mu Rwanda na Isi Kigali. Uzi ko ari n'abakeba mu mujyi wa Kigali. Kiyovu twagomba kumva yashyizeho 25 n'urugero. Ariko nyamara ayo magambo yo kwikina twumva ko ngo Kiyovu ngo yari tayari ngo gutanga 25 gukurinisha imwe Breeze Faust uyu munsi wabyemera ko ibyo ari byo reka reka ahubwo kuri Breeze nawe azatuma abantu bamwibazaho hari ibintu ahubwo azataka ku rwego rwawe bizatuma agaciro abantu bamuhaga bavuge batari kuri ya muyobozi sawa kuko uyu munsi uri umuyobozi urabeshya abakinnyi ya Kigali idakeneye ni bo Kiyovu ijya kugura muhajiri wigeze wumva Kiyovu icara barwana barwana muhajiri ha utuzanye ahantu heza muhajiri amazina akomeye yagiye asinyije wigeze wumva Kiyovu Kiyovu yumvishemo ntago wajya mu muhajiri se urumva ajya kongana na police aho ntibari bari mu rwose none se nanirwa ariko twumva ko ari umushahaga yakoze sinanaba ngo yakoze yirashye ntigeze nipima Zidane Yari nasinya muri polisi ugeze wumva Kiyovu imwipimaho sefu aho ni batatu munyibutse niba nta rindi zina rikomeye ryasinye ayo ni atatu aremereye ati aremereye niba utajya muri duweli kuri abo banyarwanda batarengeje miliyoni 20 uratubwira utuye 90 umukinnyi tutazi ese ubwo buzima bwa Kiyovu buri munsi ntitubuze 90 basiguze bisi nshya akareka iri ishaje yabatije tuvugisha ukuri uragura umukinnyi miliyoni 90 utaragura bisi 90 yazivuze kazu rwose twese nibyo nagiye mvuge nti narakoresha ubwenge bwawe kuko uri umugabo ufite ubwenge urasobanukiwe mu buzima bwa Kiyovu bwa buri munsi ese uyu munsi ukeneye umukinnyi wa miliyoni 90 Faust nicyo kibazo cyihutirwa Kiyovu ifite
ibyihutirwa yabanje kagura abanyarwanda abo bacaracara nk'ubu turavuga tuti kimenya rari ariko afite imvune tukaba twarongeje kandi ngirashaka bakame cyangwa mvuye kureme mvuye kure arimo gusoza amasezerano yaramuguze kiyo vivuga nabo bavuga n'abakinyi ba kipe nasionale abona abakinyi b'ikipe y'igihugu amavubi twemera ko bakomeye uyu munsi mvuye kure n'uwa mbere bakame n'uwa kabiri none se niba utavugana n'umuzamu umwe murabo uhari shampiyona yashojwe ari hasi bigerekaho n'imvune afite none se ubwo urakina shampiyona ukina ishyaka ngo bagaruye uwo bitanze u Rwanda Jihad yari muri mukura byanze ariko ibaza mukura yamwirukanye yamara iki mukura reka twikomereze nzaye Rwanda byo nanjye ariko rero Juvenal rwose akosore akosore zo mvugo oya makuru sinkeneye kugera kuyumva ubundi mbizi mu by'imiziki niho abantu hakukuba bari abana nta muntu n'umugabo wakwikina ngo naguze ngo umuntu miliyoni 90 ngo 90 ntungu 90 wa mugani bazigura mu mukinyi ati rwose nibindi cyo nabakinyi niramara kubishyura sinago twavugaga ibibazo ifite y'abakinyi yagiye ati nazimenye kubishyura bigoranye benshi ese ubagiye wabonye yabo yuzuye amarokitema bara wabane neza afite rekitema zuzuye amarokitema hara tuzabikurikirane nabyo kushaka kuvuga ibifisto inyuza ushaka gusanga bene data yishyuza nabankinzi ngabo miliyoni 90 Faustinho nagiye rwose age niba aperi ishaka nishimwe Breze igacibwa 50 ngo twabyumvise igasanga 60 itazitanga kiyovu nitanga 90